numvaga mutavuze. Murakoze cyane, reka mbashimire mwese abo turi Kubona umwanya. kumwe. Claudine, sinzi ikibazo cya connection cyabayeho, ariko ndibwira yuko turi kumwe rwose muri gahunda. Urakoze kudusengera. Reka mbibutse yuko ubushize twaganiriye ku ngingo yavugaga ngo gushinga inzego z'ubuyobozi z'itorero ni ugushyiraho Babuloni. Inzego z'ubuyobozi z'itorero ni Babuloni. Iyo niyo myumvire abadivantiste ba mbere bari bafite bagitangira. Bumvaga yuko amatorero yose yagiye ashyiraho ubuyobozi, inzego z'ubuyobozi, yarabangamiye abantu bose bari bafite imyumvire inyuranye nayo, cyangwa se imyumvire inyuranye n'amahame y'ubuyobozi. Baheraga ku rugero ku matorero, itorero rya Gatolika n'amatorero yandi ya Giprotestani, nuko bakavuga yuko badakwiriye kugira inzego z'ubuyobozi kuko baba ari ugushinga Babuloni. Twabonye icyo Babuloni ari cyo. Nuko turakomeza kandi nanone tubona yuko bahisemo yuko bakwiriye kuguma mu matorero yabo bahozemo ya Giprotestani, kubera ko bavugaga bati n'ubundi Yesu agiye kugaruka vuba mu mwaka w'1844, na 1844 nta mpamvu yo gushyiraho inzego z'ubuyobozi zaba ari izo gukora iki se ko Yesu azaza vuba. Bumvaga rero yuko nta muntu n'umwe ukwiriye gushyiraho urwego rw'ubuyobozi rurenze itorero ryo mu gace runaka, cyangwa se itorero ry'ibanze, ibyo bita mu ndimi z'amahanga eglise locale cyangwa se local church. Ibi rero byaje guhinduka se, baje kubona yuko bibeshye. Nibyo tugiye gukomeza tureba uyu munsi wa none. Ndagira ngo mbibutse yuko insanganyamatsiko yacu nyamukuru ivuga ngo amateka y'itorero. Ni urugendo rw'amateka y'itorero, amateka yaranze itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, kuva ryashingwa kugeza uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. Tuzagenda tureba urugendo ryagiye rikora kugeza ko Yesu Kristo agaruka. Ingingo y'uyu munsi iravuga ngo kubohorwa ku nzego z'ubuyobozi ntabwo ari ukubohorwa ku bibazo. Kubohorwa ku nzego z'ubuyobozi ntabwo ari ukutagira ibibazo mu by'ukuri. Isomo ryacu ry'uyu munsi, nk'uko bisanzwe dutangiza isomo rya Bibiliya rigendanye n'amateka tuba tugiye kwiga. Isomo ryacu ry'uyu munsi riboneka mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa gatatu. Rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa gatatu, Pawulo yaravuze ngo ugume muri Efeso nk'uko nakwinginze ubwo najyaga i Makedoniya, kugira ngo wihanangirize bamwe kutigisha ukundi. Ugume muri Efeso nk'uko nakwinginze ubwo najyaga i Makedoniya, kugira ngo wihanangirize bamwe kutigisha ukundi. Ese aba bamwe Pawulo yabwiraga Timoteyo ni bande? Ese icyo yababuzaga kwigisha, izi nyigisho yababuzaga ni izihe? Pawulo hariya asubiramo ubutumwa yari yarahaye mbere Timoteyo i Makedoniya. Makedoniya iyi ngiyi ni igice cy'amajyaruguru cy'Ubugereki bw'iki gihe, mu gihugu cy'Ubugereki bw'iki gihe niyo yari Makedoniya cyangwa se Macedoine. Aha rero Pawulo yari yarashinze amatorero. Kiriya gihe Pawulo yari yarahashinze amatorero. Nuko avuga iby'umurimo wa Timoteyo rero muri Efeso, hariya abikomozaho. Efeso ikaba wari umurwa w'intara y'Abaroma ya Aziya, ukaba wari uherereye muri Aziya ntoya cyangwa se Asie Mineure mu ndimi z'amahanga, cyangwa se Asia Minor. Aha ngaha rero akaba ari mu gihugu cya Turukiya y'iki gihe. Timoteyo rero yari yaraherekeje Pawulo mu rugendo rwe rwa mbere rw'ivugabutumwa. Uru rugendo turubona mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, mu gice cya 16 umurongo wa mbere kugeza uwa 12, ndetse n'umurongo wa 20 n'igice cya 20 umurongo wa mbere kugeza uwa 4. Ndagira ngo mbibutse yuko Pawulo yakoze ingendo z'ivugabutumwa ndende eshatu
ingendo zahagurukiraga mu burasirazuba bwo hagati muri za Palestina cyangwa se muri za Syria muri Antiochia bukazagenda rukagera Burayi I Roma akazongera gakata agenda suri ibihugu bitandukanye bugira iki Turikiya gutyo gutyo aho hose rero yagendaga ahanga amatorero cyangwa se agasura ayandi yahanzwe hariya rero Paulo yari arimo akomoza ku rugendo rwabayeho nyuma yaho urugendo rwakurikiye ifungwa rye rya mbere I Roma nubwo Timoteo yifuzaga cyane kuguma iruhande rwa Paulo riri yatorero ryari rikiri rishya yari rikeneye ko ryitaho ahakora umurimo mwiza w'upastor itorero rya Efeso yari rikiri ritoya akaba ari impamvu Paulo amubwira ati ugume mu Efeso imwe mu nsanganyamatsiko rero yari uriya rwandiko uko byari bikenewe uhagarika inyigisho z'ubuyobe ari hari ikibazo cy'inyigisho z'ubuyobe itorero rya kera intumwa zamaraga kurishinga cyangwa se kurihanga hahitaga haza nibirura abigisha cyangwa se bavuga butumwa mu by'ukuri batayibona mwuka w'Imana cyangwa se bataye umurongo bagahita bajya kuryigarurira bakazanamo inyigisho z'ubuyobe nico kibazo cyari hariya rero Paulo aramubwiraga ati ugume hariya ubuze bamwe kutigisha ukumubwira rero ati ugume muri Efeso yaramutegetse yakoresheje ijambo bitegeka yaramuhaye amabwiriza Paulo kenshi yajyaga akoresha ububasha bwe nk'intumwa yiyizeye yihagazeho nk'intumwa yumvaga rwose ko yihagazeho agakoresha mbega autorite y'intumwa ati ugume muri Efeso kuko yumvaga mu by'ukuri abifitiye ububasha kugira ngo amatorero mashya atazavaho ahura n'ibibazo yabaga bitewe n'abantu bamwe bakerensaga kuba intumwa kwe mbega apostola ya Paulo bayishidikanyaho gaho kubera ko baravugaga baturiya ntabwo yabanye n'izindi ntumwa 12 kuko zo zari zarabanye na Yesu bahamagarirwa rimwe nta uriya yavuye hehe bumvaga rero yuko batamwemera neza cyane naho kumubwira rero ngo wihanangirize bamwe kutigisha ukundi Paulo mu bwenge hariya yirinze gukabiriza ikibazo cyari gihari yirinze kwerekana yuko ikibazo cyari kiremereye cyane ngo akabye hanyuma rero kuriya kutigisha ukundi yavugaga ni ukutigisha inyigisho zinyuranye n'ukuri kwari kwarabwirijwe ukuri k'ubutumwa bwiza kwari kwaratangajwe n'intumwa uko kuri rero akaba ari ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo niko kumubwira rero uti ugume hariya mu Efeso nkuko nakwinginze ubwo najyaga I Makedonia kugira ngo wihanangirize bamwe utigisha ukundi byabirura babigisha b'ibinyoma batazavaho bazi rero hagume nka pastoro urinde umukumbi w'Imana hanyuma se aya mateka ya Paulo na Timoteo ahuriye he n'amateka y'itorero ry'abadivantisti umunsi wa karindwi kwigaho muri ibi byigisho byacu by'amateka bihuriye hehe abakristo ba mbere bashobora kuba nta nzego z'ubuyobozi z'itorero zagiyeho mu buryo bukurikije amategeko runaka bagiraga nta nzego zizwi z'ubuyobozi zari zihari ariko birashoboka ko bumvaga mu by'ukuri nta nizo bakeneye bumvaga ko ntazo bakeneye kuko n'ubundi kuri bo bumvaga Yesu agiye kugaruka bidatinze bakabona nta mpamvu zo gushyiraho inzego z'ubuyobozi mwibukiranye yuko kiriya gihe abigishwa ba Yesu iyo babaga bahuye cyangwa se abakristo ba mbere kugira ngo berekane yuko bafite ubwuzu bwinshi cyane yuko umwami wabo agiye kugaruka bagendaga basuzanya mu ijambo ryo mu rurimi rw'urunyaramaya ngo maranata bivuga ngo umwami araje kuri bo rero bumvaga yuko Yesu azaza ku gihe cyabo ndetse na Paulo uriya yigeze kwandika yandikira itorero ry'i Tesaloniki mu Bugiriki ati natwe bazaba bakiriho tuzahera ko duhindurwe ubwo ari mavuga ubwo Kristo azaba agarutse maze abapfuye bakazuka Paulo rero yumvaga yuko azaba ari mu bantu bazaba bakiriho ubwo Yesu Kristo azaba agarutse maze agahindurwa mu bazahindurwa yumvaga azamureba mu maso Yesu akazasanga atarapfuye kimwe nuko n'abakristo benshi ari byo byiringiro byabo cyangwa se ari byo byifuzo byabo
baba bafite muri iki gihe cya none. Ibi rero byatumye habaho ibibazo mu itorero byari bikeneye kwitabwaho. Tekereza n'aba bantu bari bamaze kuba benshi badafite inzego z'ubuyobozi, ibibazo byaravutse. Ni muri ubwo buryo rero igihe Pawulo yandikaga inzandiko ze za gishumba cyangwa se inzandiko ze pastorale, ni ukuvuga urwandiko rwe rwa mbere rwa Timoteyo, rwa kabiri nanone yandikiye Timoteyo n'urwo yandikiye Tito, yagombye kuvuga ku gushyiraho uburyo bwo gutuma mu matorero hakomeza kubaho gahunda n'umutuzo, kuko bitabaye bityo buri wese yarahagurukaga yenda ku isabato, buri wese agashaka kubwiriza, akaba hahurira nk'ababwiriza icumi cyangwa se buri wese akigisha inyigisho ze, buri wese akaba afite umurongo we. Ibi rero ntabwo byashobokaga, ntabwo byari, ntacyo byari kubagezaho. Abadivantiste rero nabo banyuze mu bihe nka biriya y'itorero ryo ku gihe cy'intumwa. Mu ntangiriro zabo nko mu mwaka w'1849, tubona James White atanga impamvu hari hakenewe inkunga y'umutungo yo kubashisha ababwiriza ba muvoma yabo gukora ingendo, ndetse n'uko byari bikenewe guhagarika umugore umwe mu itsinda ryabo. Hari umugore bagombaga guhagarika mu itsinda ryabo. Nuko muri Werurwe 1850, igihe yavugaga amagambo yarebanaga n'umuntu yumvaga ko yaba atarahamagariwe n'Imana kumubwiriza butumwa uzenguruka hirya no hino, kuko bakoraga nk'uko intumwa zakoraga, bakagenda bazenguruka hirya no hino basura amatorero, James White yanditse ko hakenewe ko bakomeza umurimo bakurikije gahunda y'ubutumwa bwiza, bakurikije gahunda nk'uko intumwa nazo zakoraga, bakomeze muri ubwo buryo. Ibyari bihangayikishije umugore we, umuntu kuvuga umugore wa James White, bisa naho mu by'ukuri biteganye n'ibye cyangwa se biringaniye cyangwa se biri parallele mu ndimi z'amahanga. Mu Kuboza 1850 yaranditse ati, ndagira ngo nkwibutse ko James White n'umugore we Elina ari bamwe mu babimbuzi batatu ba mbere b'itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi. Umuntu yavuga yuko aribo baritangije bayobowe n'uwitwaga Joseph Betts, ari nawe wari mukuru kuri bo no mu myaka. Nuko rero umugore we mu by'ukuri nawe yarahangayikishijwe n'ikibazo nk'icyo James White yabonaga, maze mu Kuboza 1850 arandika ati, neretswe ko ibintu byose mu ijuru byari biri kuri gahunda. Yeretswe, yajyanywe mu iyerekwa Ellen White, maze areba gahunda yo mu ijuru, abona ukuntu ibintu byaho byose bigendera kuri gahunda, bifite gahunda bigenderaho. Nuko ngo marayika aramubwira ati, ni marayika wamuyoboraga ubwo yagoraga ruriya rugendo rwo mu ijuru, yahawe marayika umutembereza umubera nk'umugide. Nuko ngo marayika aramubwira ati, reba, Kristo niwe muyobozi, hano niwe muyobozi, bagendera kuri gahunda, bose bagendera kuri gahunda, arabitsindagira rwose, hari ubusobanuro kuri buri kintu. Marayika aravuga ati, dore reba, maze umenye ukuntu gahunda yo mu ijuru itunganye, ikaba kandi nziza cyane. None rero muyikurikize, namwe mugende mukurikize gahunda yo mu ijuru, kuko bose bagendera kuri gahunda. Ellen White yakomeje avuga iby'ubwaka ndetse n'iby'abantu bari baraciwe muri muvoma y'Abadivantiste bitewe n'imyitwarire yabo itari ikwiriye. Bari bafite imyifatire idakwiriye rwose abakristo cyangwa se abantu bavuga yuko bari mu rugendo rugana mu ijuru. Ahagana ku mwanzuro wa buriya butumwa bwe yaranditse ati, iyaba Isiraheli, Isiraheli yavugaga hariya ni itorero, iyaba Isiraheli yagenderaga kuri gahunda, yagenderaga umujyo umwe mu cyerekezo kimwe kuri ku ntambwe imwe, ikagendera kuri gahunda ya Bibiliya, yabiteye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera. Iri jambo yakomojeho cyangwa se yifashishije rivuga ngo yabiteye ubwoba, gutera ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera. Aya magambo yayatiye cyangwa se yavanye mu gitabo cy'indirimbo ya Salomo mu gice cya gatandatu umurongo wa kane. Aya magambo rero Ellen White yayanditse mu nyandiko ye muri manuscript ye yo mu 1850, niho yanditse aya magambo. Ibyari bihangayikishije James na Ellen White
kubijyanye no gushyiraho ubuyobozi bw'itorero bisa naho mu by'ukuri byari bimwe bose batinyaga ko habaho kutagendera kuri gahunda hakaba habaho ubwaka ndetse hakaba habaho n'abantu batabiherewe uburenganzira biyitirira guhagararira muvoma yabo yabaruhukaga isabato yari iri mikura muvoma yabo yari iri mikura babonaga yuko hashobora kubaho rwose abantu bayiyitirira bakavuga yuko bayihagarariye hirya no hino nuko nanone intangiriro z'icyamagana 1850 ziza kubamo rero kwiyongera mu bwinshi kw'abantu bakururwaga n'uko abadivantiste baruhuka isabato babwirizaga ibintu byumvikana ubutumwa bwabo bwarumvikanaga cyane bigatuma abantu benshi bashaka kubwumva bigatuma abantu benshi babukurikira basanga iriya muvoma yabo mu myaka mike ya igera kuri 3 gusa ari bari bagize iriya muvoma y'abadivantiste bari bamaze kwiyongera umubare wabo urazamuka uva ku bantu 100 uragenda ugera ku bantu barenga 2000 mu cyambagana 852. Murumva yuko ari mu gihe gito cyane itorero ryabo ryarimo rikura. Nubwo kuri ya kwiyongera kwari kwiza kwanazanye ibibazo byinshi bishya bitari bimenyerewe n'ingorane mu itorero. Kwiyongera kw'itorero kuzamuka ni ikintu cyiza ariko nanone uko ahari abantu mu Kinyarwanda baravuga ngo akunda kuba uruntu runtu akunda kuba ibibazo uko niko byari bimeze hariya kutagira inzego z'ubuyobozi zo hejuru y'itorero ry'ibanze urugero byatumye amatsinda y'abaruhuka isabato yaranyanyagiye hirya no hino ahinduka ku buryo bworoshye umuhigo w'ubwata n'ababwiriza batahawe uburenganzira rurebe aba bari bafite amatsinda atandukanye abantu batangiye ari 100 bamaze kuba 2000 kandi bari mu mijyi itandukanye cyangwa se bari mu bice bitandukanye kandi ntibafite ubuyobozi bwo hejuru bubahuza buri tsinda ryose ryo mu ntara runaka ririgenga iriri mu ntara runaka ririgenga kandi mu by'ukuri bitwa ko bose batahiriza umugozi umwe yari ikibazo cyoroshye rero kuko mu matsinda hatangiye kuvuka cyangwa se mu mashami y'abadivantiste hatangiye kuvuka ababwiriza byari byoroshye ko hinjiramo ubwaka abantu bakabya cyane mu nyigisho kandi byari byoroshye yuko hadukamo ababwiriza batabiherewe uburenganzira babandi Pawulo yashakaga gukumira abo yabwiye Timoteyo ngo ugume mu Efeso ubuze bamwe kwigisha Pawulo rero yarabakumiriye abona yuko hakeneyeho umuyobozi mu buryo bwo kubakumira abonaga ko hakeneye kubaho pastoro usigara abakumira ariko icyo iyo experience cyangwa se ibyo bibazo itorero ryahuye naryo bwa mbere abadivantiste ntibigeze mu by'ukuri babicingirwa ntibigeze mu by'ukuri babica ku ruhande nabo banyuze muri iyo nzira ku buryo bashoboraga rero gusenyuka itorero rigasenyuka ritageze ku ntego yaryo kubera kutagira ubuyobozi tuzakomeza tureba ibyabo ariko mu gusoza uyu munsi dusaba Imana kugira ngo idufashe kwige kujya duha agaciro akamaro k'inzego z'ubuyobozi mu murimo wayo tujye tumenya yuko inzego z'ubuyobozi Imana yazishyizeho zifite akamaro zifite icyo zigomba kumara kimwe n'uko tugomba kugira uburyo bw'imiyoborere mu mibereho yacu mu buzima bwacu bwite mu ngo zacu habaho uburyo bw'imiyoborere cyangwa se no mu miryango yacu ariko twagira mu itorero tukumva yuko bumvaga yuko nta buyobozi bukwiriye kubaho ibyo rero bitera akajagari bitera ikibazo mu itorero ry'Imana Imana ishimwe yuko inzego zagezaho zirashingwa uyu munsi tukaba tuzifite tuzagenda dukomeza tureba uburyo zaje kuvuka naha ngaha rero dusoreje uyu munsi na hejo mu ngingo y'ubutaha murakoze cyane Imana yanjye ibahe umugisha kandi bahire mwese turasoje habaye hari ufite icyo ashaka kuvuga kwamuha umwanya abaye kandi ntawe nta kibazo twasoza gahunda yacu.